Iyi minsi ni mibi, iyi minsi iragoye, iyi minsi iraruhije, ariko nubwo yarushya uko ariko kose ntibikuraho yuko Uwiteka umwami w'abami aracyari muzima. Ijambo ryo riravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mumushakashake, mumushakane umwete, mumushakane imbaraga, Uwiteka mumwiringire, Uwiteka mumuhanga. Niba amafaranga wayabuze, kurumva yarabaye amezi 3 tutamwishyura, ariko Imana iritamurura binyuze muri uwo mubyeyi wizeye Imana. Imana itugirire neza. Nawe unkurikiye ndagusengeye ngo Imana igukingurire imiryango, Imana igukorere igitangaza, Imana ikwiyereke. Yesu ashimwe. Ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo, umwami w'amahoro. Habwa umugisha n'Imana wowe ugarutse kubana natwe. Ukuboko kwiza kw'Imana ni kukubonekeho, umugisha Uwiteka atanga nukomeze kuboneka kuri wowe. Uyu ni umugambi w'Imana TV, njye ndi Prophet Emma. Turagarutse. Ndashima Imana yatubashishije tukabasha gusenga amasengesho y'iminsi 90. Kubayasenze Imana ibaha umugisha. Kandi aya masengesho twayaboneyemo ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye cyane. Twabonye ukuboko kwiza kw'Imana gukora imirimo n'ibitangaza, twabonye Imana ikingura imiryango. Amasengesho y'iminsi 90 yari afite intego ivuga ngo dusenye ibicaniro bya za karande, dusenye ibicaniro bya za karande zo mu miryango, ibicaniro by'abarozi, ibicaniro by'abapfumu, ibicaniro by'abakonikoni, dusenye ibyo bicaniro. Twasenze rero amasengesho y'iminsi 90. Hari abantu bayasenze, hari abantu bayabayemo, hari abantu babanye natwe. Imana y'amahoro ibaha umugisha, Imana y'amahoro ibagirire neza. Ndashima Imana cyane kubw'abantu bakijijwe, bakiriye agakiza kubw'ayo masengesho. Hari abantu bararaga badasinziriye, Imana yagiriye neza, uyu munsi bararyama bagasinzira. Hari abantu bari bararoze, Imana y'amahoro yarababohoye. Uyu munsi turashima Imana ko byibura hari abantu Imana yakinguriye imiryango, abatarabashaga gutwita, Imana ibakingurira irembo ry'umugisha, baratwita. Ni benshi Imana yakoreye ibikomeye. Rero yari amasengesho yo kubohoka, yari amasengesho yo gukurwaho uburetwa. Iminsi 90 kwari ugutwarana. Nzi neza ko mwakoze ibintu bikomeye cyane. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Uyu munsi rero ndagarutse tuganire ku ijambo ry'Imana, tuganire ku bihe nk'ibi ngibi biri ku buzima bwawe, ibyo urimo uranyuramo bikomeye, ibyo urimo uranyuramo bigoye, ibyo urimo uranyuramo bigucanga, ibyo urimo uranyuramo bikuyobera. Uwiteka ni muzima kandi ashobora byose, nta kintu kimunanira. Ineza ye ntigira akagero. Ijambo ry'Imana ryo rirambwira ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi witwa Siyoni. Uyu musozi ntubasha kunyeganyezwa, ahubwo uyu musozi uhora uhamye iteka ryose. Ijambo rikambwira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agose abantu be. Rero ndagira ngo nkubwire ngo nawe Uwiteka kugote, Uwiteka agutwikirize amahema ye, Uwiteka agutwikirize imbaraga ze, Uwiteka agushyireho uburinzi, Uwiteka akwagurira imbago, kandi Uwiteka aguhagarareho. Reka rero dutangire dusenga. Data, mu izina rya Yesu, ndagushima kuri Imana igira neza, ndagushima kuri Imana ibeshaho, uri Imana itabara. Yuvuze biraba, ndetse iyo utegetse birakomera. Jambo ryawe ni rizima, jambo ryawe ribeshaho. Nkundira umuntu wese unkurikiye hano ku mugambi w'Imana, acyumva iri jambo, acyumva kino kiganiro, yakire gutabarwa, yakire kubohoka. Ibyari bimuboshye byose bimurekure, iminyururu yari imuziritse imuveho, imigozi yari imuriho imuveho, igisuzuguriro cyari kimuriho kimuveho, uburetwa bwari bumuriho bumuveho. Yakire ubutsinzi, yakire umugisha, yakire ubutabazi, yakire guhindurirwa amateka no kwagurirwa imbago mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndagarutse rero. Uyu munsi tugiye kuganira ubutware bw'ururimi. Ubutware bw'ururimi. Iyo tuvuze ubutware bw'ururimi, ndagira ngo nkubwire wowe unkurikiye, nta wundi muhanuzi w'ubuzima bwawe uretse wowe. Uri umuhanuzi w'ubuzima bwawe. Ku buzima bwawe
nubasha gusobanukirwa ko uri umuntu udasanzwe, ugasobanukirwa ko uri umuntu w'agaciro, ugasobanukirwa ko uri umuntu Imana ifiteho umugambi, nta wundi muhanuzi uzakenera, kuko ni we muhanuzi w'ubuzima bwawe, ni we muhanuzi w'urugo rwawe, ni we muhanuzi w'abana bawe, ni we muhanuzi w'umuryango w'iwanyu. Imana y'amahoro itugirire neza. Ubutware bw'ururimi rero, ubu butware bukora gute? Ubu butware bukora ryari? Ese bukorera ku wuhe muntu? Imana itugirire neza. Umuntu ubu butware bukoreramo, of course, ni umuntu wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, iyo wamaze kumwakira rero, ubu butware bukorera muri wowe. Imana itugirire neza, kuko Yesu icyo akora araza agatura muri wowe. Imana itugirire neza. Iteka Yesu aba atuye mu muntu. Ni nayo mpamvu nkunda kubasobanurira, benshi bakabijyaho impaka, bakagira gute ngo bishoboka bite, ngo ko umuntu ashobora gukizwa, ngo ejo ngo bakamwirukanamo abadayimoni, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abahindutse icyaremwe gishya, ngo ibya kera biba bishize. Reka nkubwire, ndagira ngo nkubwire ngo kwizera kurarema. Uyu munsi iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, icyo usabwa bigusaba kuguma mu mwanya Yesu agushakamo, ukaguma mu mwanya wo gutegereza Imana, ukaguma mu mwanya wo kurindira Imana, ukaguma mu mwanya wo gukora iby'Imana ishaka. Muririmbyi we yuzuye umwuka arimo aravuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwarondora uko biri, ngo ariko icyo nzi neza ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Imana itugirire neza. Rero ukimara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uba uvuye mu bwami bumwe ukinjira mu bundi bwami. Icyo biba bivuze rero ni iki? Bivuze ngo uri umwana w'Imana. Niba Imana ari umwami nawe ukaba umwana w'Imana, bivuze ngo uri umwana w'umwami, uri igikomangoma. Ni ukuvuga ngo iyo wabashije gusobanukirwa rero, ukabasha kwimenya ko uri umutsinzi, ukimenya ko uri umunyamugisha, ukisobanukirwa. Imana itugirire neza. Ibi mvuga ndagira ngo byumvwe n'abantu bamaze kwisobanukirwa, bamaze kwisobanukirwa muri Kristo Yesu, bamaze kumenya agaciro kabo muri Kristo Yesu. Iyo wamenya agaciro kawe muri Kristo Yesu, urisobanukirwa, ukamenya ko uri umwana w'Imana, ukamenya ko uri umutsinzi, ugatangira kuvuga amagambo yubaka, ukareka kuvuga amagambo asenya. Akenshi hari abantu Satani akunda gukoreramo, ugasanga Satani aragukoresha iteka uri mu bibazo, uhora uganya, uhora uvuga ngo ndapfuye, uhora uvuga ngo birarangiye, uhora uvuga ngo biracitse, uhora uvuga ngo biradogereye, uhora uvuga ngo byaranze, uhora uvuga ngo nta nzira. Mbega uhora wipfobya ibintu biri muri negatifu gusa n'ibyo uhora uvuga. Ariko ndagira ngo nkubwire, ntugacike intege zo kugerageza, ntugacike intege zo kugerageza. Uyu munsi watangira, wagera hagati bikanga, kuba byanze ntibivuze ko birangiye. Uri umutsinzi, uri umwana w'Imana, ongera ugerageze. Kuba warateye intambwe imwe ntibikunde, komeza wowe n'umutima wawe, ubwire umutima, ubwire ibirenge byawe uti birenge dukomeze twongere dutere intambwe imwe. Wakongera n'indi ntambwe imwe ukayitera. Birashoboka ko wacuruje ugahomba, ariko iryo ngiryo ntabwo ari ryo herezo. Wakongera ugatera indi ntambwe. Birashoboka ko wasabye viza ukayibura, ntibivuze yuko atari amahirwe yawe, ntibivuze ko atari umugisha wawe, ntibivuze ko atari amahirwe utazabigeraho, uzabigeraho mu izina rya Yesu. Ndabikubwira, ndi umuhanuzi w'Imana, nzi neza ko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ishobora byose, nzi neza ko Imana igitabara. Ubushize nababwiye uburyo Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru igitabara, igatabara umuntu nta nzira, igatabara umuntu nta buryo, igatabara umuntu abona bikomeye ikamutabara. Rero nababwiye umuntu bari bagiye gutereza cyamunara, mu minsi 7 Imana iritamurura, mu minsi 7 Imana iritamurura. Namwigishije, twasenganye yizera Imana, amaze kwizera Imana aravuga ngo reka nshyigikire umurimo w'Imana, ashyigikira umurimo w'Imana. Aravuga ngo amafaranga mfite reka nyishyure ku rusengero. Icyo gihe twe dufite ikibazo cyo kwishyura urusengero. Ejo avuga ngo amafaranga mfite ntabwo yanyishyurira ideni, ariko yakwishyura urusengero, nkishyura inzu y'Imana, nanjye Imana ikazanyibuka. Arizera, arisobanukirwa, yumva ko ari umwana w'Imana. Arangije yizera ibintu utapfa kumvisha umuntu uwo ari we wese. Yarakeneye 8.5 miliyoni, ariko
urusengero dukeneye 1,050,000. aravuga ngo iyo 1,050,000 nayibona. arangije yizera Imana. Maze kwizera Imana aravuga ngo reka nyabishyurire. arayatwishyurira ku rusengero. ariko arangije arambwira ngo nanjye unsengere. Imana itugirire neza. akibimbwira haleluya ko ndi umuhanuzi w'Imana, nubwo nari nacitse intege kuko nyirinzu yari yambwiye ati uraduha urusengero, uraduha inzu yacu tuyikodesha abandi niba amafaranga wayabuze. kurumva yarabaye amezi 3 tutamwishyura. ariko Imana iritamurura binyuze muri uwo mubyeyi wizeye Imana. Imana itugirire neza. nawe unkurikiye ndagusengeye ngo Imana igukingurire imiryango, Imana igukorera igitangaza, Imana ikwiyereke, bigira ahantu binyura, kuko byanze bikunze hari ahantu samuweya hari umugisha wawe, hari ahantu umugisha wawe uzirikiye, hari ahantu umugisha wawe upfundikiye, hari ahantu ibyawe biri. Imana y'amahoro igukingurira imiryango, ibyo bintu ubashe kubyakira. Imana y'amahoro igukingurira imiryango, ibyawe byapfuye bizuke mu izina rya Yesu. ibyo ubona bidafite ishusho, Imana ibihe ishusho. ibyo ubona bidafite forume, Imana ibihe forume. Jambo rirambwira mu itangiriro ngo isi yari idafite ishusho. Imana itangira kurema ngo yaremye isi n'ijuru, ariko ngo itangira ngo isi yari idafite ishusho. ariko Imana yatura ijambo rikomeye iravuga ngo nihabeho, habaho. nawe rero unkurikiye ndagusengeye, uri mu buzima bubi, uri mu buzima urarwaye, uri mu buzima mwuka wa kanseri warakwatatse, umwuka wa diabete warakwatatse, ariko in the name of Jesus ndategeka ku buzima bwawe ngo Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikwitamururire. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikwiyereke bundi bushasha, ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikwereka igitangaza. muri ibyo yuzuye umwuka rero imbaravuga ngo njye ninginga Imana ngo ikwereke Yesu ngo umwakire nawe, niko ngusabira. Imana itugirire neza. rero ndinginga umwami Imana ngo akwiyereke, ndinginga umwami Imana ngo aze mu rugo rwawe, ndinginga umwami Imana ngo aze ku bana bawe, ndinginga umwami Imana kuri we wa mubyeyi urahangayitse. amafaranga y'abana uribaza ahazava, amafaranga yo kwishyura inzu uribaza ahazava, urankurikiye urashaka gukoresha ubukwe ariko urabona nta nzira byanyuramo, urabona nta buryo, urabona byagoranye. ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishobora byose, kandi Imana nta kintu kinanira. Imana ni umutunzi w'imbabazi, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. ineza ye ntigira akagero, kandi ineza ye ntirondoreka. ndagira ngo rero nkubwire iki kintu, izera Imana, izera Imana kuko uri umwana w'Imana, uri umutsinzi, uri umunyamugisha. rero uwo mukecuru arangije arizera. amaze kwizera ayo mafaranga arayatanga. nanjye nsenga Imana. nkimara gusenga Imana, Imana irambwira ngo muri iyo minsi 7 bamuhaye icyamunara ntabwo kizaba. itariki yo kujya kuburanaho igeze, uwo munsi hiriwe hagwa imvura guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. cyamunara ntiyaba, barayisubika bayishyira mu kindi cyumweru. aragaruka dusenga Imana. Imana irangije irambwira ngo ntabwo cyamunara izigera iba ku buzima bwe, ntabwo izigera ibaho. inzu yazayisubirana kandi bizagenda neza. barongera 7 y'inyongera. ariko ndagira ngo nkubwire ngo nabonye Imana, nabonye Imana yitamurura. biturutse kuki? biturutse ku kwizera ko wa mubyeyi, kuko yizeye Imana, kuko yizeye Uwiteka, kuko yiringiye Yesu wabambwe, kuko yiringiye gukomera kw'Imana, yiringiye imirimo y'Imana, yizera ko Yesu atabara, yizera ko Yesu ahindura amateka. rero ndi ku ijambo rivuga ubutware bw'ururimi. Imana itugirire neza. ubutware bw'ururimi. ahantu wicaye wowe unkurikiye, ururimi rwawe, ururimi rwawe, ururimi aya magambo uvuga. ijambo ry'Imana ryambwiye neza cyane ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Imana itugirire neza. amagambo uvuga uyu munsi niyo azagutsindishiriza. niba uvuga ko uzakomera, uzagera aho uwo mwuka wo gukomera ukwambare. nuvuga ko uzagera kure, uzagera aho uwo mwuka wo kugera kure ukwambare. Dawidi yabivuze neza muri Zaburi 118. arangije aravuga ngo sinzapfa nzarama. Imana itugirire neza. sinzapfa ahubwo nzarama. haleluya. sinzapfa ahubwo nzarama. sinzapfa ahubwo Imana izahindura amateka. umva ikintu cyatumye Dawidi adapfa. yavuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama, ngo kugira ngo ntekerereze abami imirimo n'ibitangaza Uwiteka akora. nubwo yari ari mu buzima bubi, ariko yari yizeye ko Imana izamutabara. nubwo yari ari mu buzima bukakaye, ariko yari yizeye ko Imana izakora ibikomeye.
yari yizeye imirimo y'Imana, yari yizeye ineza y'Imana, yari yizeye gukomera kw'Imana, yari yizeye igitinyiro cy'Imana. Rero Dawidi ntabwo yigeze acika intege, we yaravuze ngo sinzapfa ahubwo nzarama. Kugira ngo nkore iki? Kugira ngo ntekerereze abami imirimo n'ibitangaza Uwiteka agira gute akora, kugira ngo ntekerereze abantu iby'Imana ikora, kugira ngo ntekerereze abantu ko Yesu ari umwami, kugira ngo ntekerereze abantu ko Yesu ashobora byose. Imana itugirire neza. Rero muri we harimo ubutware bwo gutegeka. Impamvu ukeneye ikiganza cy'umutambyi nuko ari we Imana yatoranyije kugira ngo akujye imbere. Imana itugirire neza. Muri wowe ubutware bukurimo, ariko hari undi muntu Imana yasize amavuta ari hejuru, hari undi muntu Imana yahaye power, hari undi muntu Imana yizereramo. Kandi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ntabwo izaza ku buzima bwawe direct itabanje kunyura mu kanwa k'abahanuzi bayo, itabanje kunyura mu kanwa k'abakozi bayo. Kubera iki? Aba bantu Imana yarabatoranyije. Kandi muri ubu bwami bwa Yesu Kristo protokoli irakurikizwa. Protokoli, icyo bita protokoli, ni ukuvuga ngo niba ushaka kugera kuri Yesu Kristo umwami w'abami, Imana itugirire neza, ni byiza yuko wizera mu bahanuzi b'Imana. Mu ngoma za 2:20 Yehoshafati arangije abwira Abayisiraheli, arababwira ngo nimwizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa. Arangije aranababwira ngo ariko mwizere abahanuzi bayo mubone kugubwa neza. Iteka mu buzima niba ugenda udafite umuhanuzi ufite ikibazo, ukeneye umuhanuzi. Imana ishimwe cyane. Aba bana b'abahanuzi batekereza Elisa, baramubwira bati aho tuba ni hatoya, kubera ko babonaga hari hatoya. Ariko babonye umuhanuzi w'Imana baravuga bati ntabwo twaguma kuba ahantu hatoya, tugira ubuntu bwo kubona umuhanuzi w'Imana, twemerere tujyane. Arabemerera, barajyana. Umwe muri bo ngo atira intorezo, ngo aragenda, ngo buri umwe wese atema igiti. Cyo nshaka kuvuga niki? Ndashaka kuvugana nawe nkubwire ngo ukwiriye kwisobanukirwa, kandi ugasobanukirwa umumaro w'umuhanuzi ku buzima bwawe, kandi nawe ukisobanukirwa mu izina rya Yesu. Ndagira ngo nkubwire, iyi minsi ni mibi, iyi minsi iragoye, iyi minsi iraruhije, ariko nubwo yarushye uko ariko kose ntibikuraho yuko Uwiteka umwami w'abami aracyari muzima. Ijambo ryo riravuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Mushaka Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mumushakashake, mumushakane umwete, mumushakane imbaraga. Uwiteka mumwiringire, Uwiteka mumuhanga amaso. Ndashaka kuvugana nawe wowe unkurikiye, wowe tubana umunsi ku munsi, nkubwira ngo birashoboka yuko waba hari uburwayi buri kuri wowe, hari ibibazo biri kuri wowe, hari intambara ziri kuri wowe, hari amakuba ari kuri wowe, hari ibigeragezo biri kuri wowe. Ariko ndagira ngo nkubwire ikintu kimwe: iringira Uwiteka, iringira umwami w'amahoro, iringire Data wa twese ushobora byose. Arashoboye. Ndi ku ijambo rivuga ubutware bw'ururimi. Ni watura amagambo meza ku buzima bwawe, igihe kizagera ayo magambo akwambare. Ni watura imigisha ku buzima bwawe, igihe kizagera iyo migisha izakuzaho. Nubwo uri muri urakora ukabona biranga, ariko vuga ngo ndi umutsinzi. Nubwo uri murakora ukabona ntibigenda, vuga ngo nzagera kure. Nubwo uri murakora ukabona ntutera imbere, ariko vuga ngo nzatera imbere mu izina rya Yesu. Ibyo ubona bitarimo bishoboka, umva ko bishoboka. Ibyo tubona bitarimo kwemera, umva ko byemera. Ibyo ubona bitarimo gukunda, umva ko bikunda, kuko Yesu ni umutsinzi. Yesu arashoboye, Yesu nta kimunanira. Uko yari ari kera n'uyu munsi niko akiri, uko yakoraga ibikomeye n'uyu munsi niko akibikora. Reka nkubwire ubutware bw'ururimi. Buriya hari igihe abana bacu ujye ubaturaho amagambo meza, yagukosereza atagukosereza. Mwatureho amagambo meza, mwatureho umugisha, mwatureho gukomera, mwatureho kuzatera imbere. Jambo ritubwira ku mugabo witwa Isaka. Uyu mugabo witwa Isaka yigeze ku bana be Esawu na Yakobo, yigeze igihe kimwe abwira Esawu, aramubwira tumva mwana wanjye, enda umuheto wawe n'ikirimba cyawe, ugende ujye mu ishyamba umpigire umuhigo, unzanire inyama z'intekere zimwe uzinkunda, kagasosi uzinkunda, ukame nkarye, nimara kukarya mbone nguheshe umugisha. Ko nakanwa k'umubyeyi.
akanwa k'umubyeyi, akanwa ke. ariko Yakobo, Imana y'amahoro itugirire neza, ngo abyumva mbere. Mama waramwigisha, umugisha barawuriganya, ariko igihe yagarukiye, Imana y'amahoro itugirire neza, garutse avuga ati umugisha bimeze bite? Isa aramubwira ati umugisha wagiye, umugisha nawe utanze. Imana y'amahoro itugirire neza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo maze Esawu ararira cyane. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko birangira Isa avuze ati uzaba umugaragu wa murumuna wawe, cyokoze inkota yawe ishobora kuzagufasha kwikura ku buretwa yagushizeho. Niko byagenze. Byarangiye n'ubundi Esawu abaye ahora yiruka inyuma ya mwene nyina, ahora aragumya bumuhige, kuko ya magambo yayamwatuye. Reka nkubwire, ijambo riravuga ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Niwatura ibyiza kuri wowe bizakwambara, niwatura ibyiza kuri wowe bizakomaho, niwatura ibyiza kuri wowe bizakugendaho. Kandi ikindi, nubana n'abatambyi, ukabana n'abahanuzi b'Imana, ukiga kuvuga ibyiza, ukiga kwatura ibyiza, akanwa kararema. Imana itugirire neza. Yehoshafati yabivuze neza mu ngoma za 2:20 abwira Abayisiraheli, arababwira ngo nimwizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa, kandi mwizere n'abahanuzi b'Imana, mwizere abahanuzi bayo. Reka kuvuga ngo we yaravuze ngo mwizere n'abahanuzi bayo kugira ngo mubone kugubwa neza. Iyo wizeye Uwiteka Imana yawe urakomera, ariko iyo wizeye abahanuzi ugubwa neza. Rero reka kuvuga ngo nta bahanuzi bagihari. Imana iracyafite abantu, Imana iracyafite abakozi, iracyafite 7,000. Reka kuvuga ngo sinzasubira mu rusengero, oya uri murigirira nabi. Satani arimo aranyanyagiza hano hanze. Tumaze iminsi mujya tubona ku mbuga nkoranyambaga, tubona umwuka w'ubutinganyi winjira mu nsengero. Twawubonye ejo bundi muri ADPR, tubone ejo bundi winjira muri Anglikani, kandi siho gusa bizagumya kototera n'ahandi. Kubera iki? Aka ni akazi k'umurimbuzi, aka ni akazi k'umurimbuzi. Iki ni ikizira kiri kwinjira hera, ariko si cyo kizira gusa, nuko wenda ari cyo abantu baboneyeho uruvugiro. Ejo bundi mperutse kubaza umuntu, ndamubaza nti ariko se ko burimo wamagana umuvugizi wa ADPR, ni ishyaka ufite cyangwa nuko wenda ukeka ko bamuhaye amafaranga ntaguheho? Atariko nyamara aramutse ampaye no ku mafaranga burya naceceka. So urumva rero abantu baraburana atari kubw'ishyaka bafite, ahubwo bibaza bati kuki ari amafaranga atari twe bayahaye. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero gira ishyaka uririra umurimo w'Imana. Hari indirimbo twagiraga ivuga ngo icyama ku maso yanjye hakaba isoko y'amarira, naririra umurimo w'Imana nkaririra n'abantu barimbuka. Ndashaka kukubwira iki rero? Ndashaka kukubwira ngo izere Uwiteka, wiringire Uwiteka, nawe azakubera ibyiringiro, nawe azakubambira amahema, nawe azahagararana nawe. Ndashaka gusoza nkubwira ngo urarwaye, ufite ubukwe buhora bupfa, bihora byanga mu rugo rwawe, Satani ahora adagamo intonganya, akazanamo ibibazo, akazanamo intambara. Ndagira ngo nkubwire ngo izere Uwiteka, ni umurengezi, aratabara, nta kintu kimunanira. Rero ndagira ngo nsoze ngusengera Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana ishobora byose, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubutware. Uyu muntu warunkurikiye muramburira ikiganza, uyu muntu warunkurikiye mubambira amahema, wari urwaye yakire gukira, wari uboshye yakire kubohoka, mu izina rya Yesu. Jambo ryawe rigira ububasha, jambo ryawe rigira imbaraga. Nkundira Mwami abantu bose ubigishe kubara iminsi yabo, kugira ngo batunge umutima w'ubwenge, kuko iyi minsi ni mibi kandi iragoye, ariko imbaraga zawe reka zibaganze, kandi ijambo ryawe ribe muri wo rigwiriye. Urakoze Yesu Kristo, amen. Imana iguhe umugisha. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Shalom.